Yes, tu gwaye kaje ukomeje gukurikira gahunda za BTN TV ibagiye gutegurira muri gahunda zitandukanye hanyuma turi mu kiganiro Sports Zone kiba kuva ku wa mbere kuva ku isaha y'isasa kuva ku wa mbere kugera ku wa kane kuva ku isaha y'isasaba kugera ku isaha kuza ku isaha y'isasa y'iminota 15 kugera ku isaha y'isamunani mu gihe kwa gatano kuva ku isaha y'isasaba kugera ku isaha y'isamunani kwa gatatu akaba ari kuva ku isaha y'isatatu kugera ku isaha y'isatanu za mu gitondo tujye tugana amakuru y'imikino agiye atandukanye muri cyo kiganiro ngo ninjye nyine wamaze kumenya nyaramba ndi kumwe na Chris meze neza meze fresh serije cyangwa mus ya na ni fresh ugashati kawe ka shokora umuntu bakwitegeka banze ufite byinshi uri buze kumbwira rwose mu kiganiro cy'anyuma y'ikiganiro nyuma y'igize ngo nyuma y'ikiganiro nyuma y'ikiganiro rwose ni byiza cyane ntabwo byaburi byo kumbwira nibijya bibura ndakubwira ibyo ni bibura ariko na nyuma y'ikiganiro rwose mfite byinshi ndi buze kwa nkubwira rwose ni sawa cyane rero hanyuma twihuse cyane amanota minota yo ndabona ishaka kugenda iducika kandi ufite ibintu byo kuza kubwira abanyarwanda reka twaye mu kuracu tuyahere mu ikipe ya APR FC APR Football Club ni ikipe rero yatwaye igikombe cya shampiyona uno mwaka nyuma gutwaye igikombe cya shampiyona uno mwaka ndetse n'iyo twari ibikombe byinshi bigiye bitandukanye byamaze kuboneka ko ari ngombwa bakeneye ko abanyamahanga ndetse abanyamahanga barabakenera bamwe barabagura tumaze iminsi tubabwira baguze abanyamahanga rero byatangaga agatego bavuga ko hari abandi bakinnyi bagomba kuba bazava mu ikipe ya APR FC kera kabaye abakinnyi bazava mu ikipe ya APR FC bamaze kuvamo yobe na kapiteni wabo Manishimwe Djabel ya baramenyekanye abakinnyi bagira muri 10 ariko arimo babiri icugo n'abakinnyi 8 arimo n'abandi babiri bagomba gutizwa aba bantu ugomba gutizwa ni Aniseti ndetse na Mugunga Yves nibo bakinnyi babiri bagomba gutizwa liste ndende rero y'abakinnyi bavuga ko batijwe baravuga ko bazatizwa mu ikipe ya Mukura Victory Super cyangwa Marine FC imwe muri zo vuga ngo liste rero y'abakinnyi 8 harimo Djabel Manishimwe Djabel yes wenda mu bakinnyi 8 basezereye harimo Captain Manishimwe Djabel hakazamo Itangishaka Blaise ngira ngo wenda Jeff na gera n'udushyiraho amafoto ya bakinnyi b'ikipe ya APR FC bagende banababona bavuga bati se mundi koko aba ngaba bari bakinnyi mu ikipe ya APR FC aba ngaba rero ni bakinnyi b'ikipe ya APR FC mu magenda mubona hanyuma rero mu basezereye mu urabona aho ngaho imbere harimo uwitwa Manishimwe Djabel akazamo Itangishaka Blaise Rwabuhi Placide Ishimwe Fisto Ndikumana Fabio hakazamo Nsanzwe Fura Kedi hakazamo Ndayishimiye Dieudonne Fils Nzotanga hakazamo Uwiduhaye Abubakar Nsengimana Irshadi ndetse na Mugisha Boneri we bivuga ko ushobora kuba agiye kubona ekipe ni gutunguye muri abo Nzotanga na Boneri aramutse adafite ekipe Nzotanga Boneri aramutse adafite ekipe Boneri aramutse adafite ekipe Aniseti Aniseti yagakwiye kuva muri APR. Aniseti yagakwiye kuva muri APR. Kuko Aniseti cyari igihe cyiza cyo kongera guhura n'abantu bafite noneho experience. Abanyamahanga bazanye. Noneho akabakurira mu biganza. Niyo mpamvu twabonye utwo Rukundo Jean Marie Vianney muri APR y'abanyamahanga. Ku munsi w'ejo abdika kuko twaje kuba tuganiraho. Nanjye ntunguwe no kubona Mugisha Bonne yamutse afite ekipe. Byaba bitunguranye. Byaba bitunguranye cyane. Kubona uwitwa Nzotanga. Ubu ngubu APR mpamvu tuvuga ngo uwitwa Nzotanga. APR kano kanya ifite kabiri imwe yonyine. So Murenga se mu gihe agize ikibazo Murenga afite n'ubwo urumva rero ni ibibazo ushaka gutangira kujya guhengeka ibintu ngiye ntemera Manyunus basigaye Manyunus mu defense rerega muzima murati ba Kremana ba abuzo yizo Kremana Prince na afite ibibazo Kremana Prince ndakubwiza ukuri ko Kremana Prince afite ibibazo cyane kuko iyo ntashaka gukina n'umunyamahanga niba badacanye ku maso naho ngo bamenye icyo bakeneye icyo basabwa nk'umuhungu bita cyangwa uriya musore bita Abubakari yirukanywe muri APR nta mukino n'umwe akinnye Abubakari aturutse muri Interforce muri polisi Interforce ni polisi urumva yaravunitse polisi muri pre-season uvuga ngo shampiyona irangira adakinnye n'umukino n'umwe ariko kubera ko hari umwe mu bayobozi bakomeye wa APR bari baramubonye akiri muri Heroes niho yamukundiye yari yaramuhaye na promesa aramubwira ati njyewe nzakugura ntuzagire ikibazo aramuguza none birangiye
mwiruke ibi rero aba bakinyi rero baje basanga uwitwa Nizeyimana Djuma warumaze iminsi yarahawe ibaruwa imwemerera kwigurisha cyangwa se kwishakira equipe release letter akaba rero barema nyuma yuko yarashoze amasezerano APRFC rero yarukaga kwirukana umubare w'abakinyi benshi mwaka 2019 ubwo yatandukanaga n'abagera ku bakinyi 16 yego kandi nanone mu mwaka wa 2016 yongeye kwirukana abakinnyi bagera kuri 11 barimo inkunduro yabaye Murani harimo Murani harimo Kimenyi harimo ba Sekamana Maxime ba Miraf abakinnyi nk'abo ngabo bose njye ikindi kibazo nakubaza kuri APRFC ninde wirukanwa akabona ko bimutunguye uwe umukinnyi se wirukanwa akabona bimutunguye bimutunguye cyane uko nago babari benshi ngo bite na performance cyangwa se bite n'ukuntu bitwaye this season Anicet ni yabonye umwanya muhagije kuko yagaragaza we ni yirukano ibyo afite we yatije ubaretse we na mugunga yatije ariko ntago ni buryo ndi kumva buryo Mugisha Boneri Casimiro yaba yirukano nta kipa ngo impamvu navuga ko tatunguwe mpamvu nyine navuga ko Mugisha Boneri adatunguwe nuko amasezerano yararangiye yego amasezerano yarangiye ntiyaganirizwa urumva yaramaze kugenda yakira avuga ati nimba nta kuganirizwa byanze bikunze ntabwo afite muri hafite muri gahunda basinyishe Gilbert umunyarwanda mugenzi wanjye nyine bari bongereye Gilbert bongeye basinyishe Pichu dukina ku mwanya umwe nyine bari kumvugisha bongeye bona Tadeu Rwanga nyine bari kumvugisha bari kumvugisha urumva rero ahubwo ngiye umuntu avuga ko ushaka kuba yatunguwe bijyanye nuko yarabayeho muri APR cyangwa se yarabonye n'abatoza Blaise Blaise yari umwe mu bakinnyi bafasha mu kijyanye no gusimurira bagenzi be batazi ururimi undi watunguwe nzotanga kuko yari afite amasezerano ubundi ngiye nzotanga ni wantunguye kurusha na nzotanga na Blaise abandi sumbwire nzotanga na Blaise kuko wamwunga ni Casimiro amasezerano yararangiye iyo ni ikipe ya APRFC twa turimo turavugaho uburyo bugiye butandukanye tuvuga kuri iyo ikipe ya APRFC ubwo nyine nayo ihise isezera abakinnyi ibingi imaze kubikora ariko ingi ni inshuro ya gatatu inshuro ya kenshi ngo yirukanaga abanyamahanga na yirukanye abantu benshi yirukanye benshi kuko abashyaka Okello Mukandira Jitenge Pierre bashyaka Jean ba Uwacu Jean Bosco kubwa Kizito Manfred yego harimo bakaseruka aruka byavugwa ko ngo misatsi yabanze kuyogosha yego niko byavugwaga ubwo ni ikipe ya APRFC yo maze gutandukana ariko nabakinnyi yego 10 nabakinnyi 10 ubona bamwe mu batarigize umusaruro ariko uyu muri umuntu wa Zidane Gilbert arimo niyo mpamvu nzotangagiye tuyotari kuri kabiri niyo mpamvu nzotangagiye ubwo bazamasigaranye bo ni bane abazamu ni Alexandre na Alexandre na Eritier Pierre n'uyu muzamu n'uyu nzira eh nzira ariko ubwo byanga byakunda ro bazatanga to ari bagomba gutiza nge natize Eritier ya Eritier agomba gutizwa nka muri Marine cyangwa se za mpamvu natize Eritier surayize nuko ari wazamu rwego vuba para Paul Sena Eritier akeneye gukina Alexandre akeneye kwiga Alexandre wawe nura munyamahanga yakwiga ariko Eritier wakeneye gukina kuko yarize akeneye gukina kugira ngo kuko we yarize iyo yarize yes hanyuma rero tuvuye mu ikipe ya APRFC turekeza muri mukeba wayo ni ikipe irimo gukora ibintu gake gake umunsi igenda ibikora nk'ubu ngubu umusibeje kwa gatanu byanze bikunze dufite inkuru ikipe ya Sport ku munsi w'ejo nibwo rero umwe mu bakinnyi basinye bwa mbere ariko bakaba batarerekana ubwa mbere mu gingo wa Kim umusore rero wamaze gusinyira ikipe ya Rayon Sport uyu myugariro rero w'ibumoso ukina ni umukinnyi ukina ku ruhande rw'ibumoso kuri gatatu akaba rero yatandukanye n'ikipe ya Gasogi United akaba ari umukinnyi w'ikipe ya Rayon Sport mushya akaba asinye amasezerano y'imyaka ibiri nyuma yo kuva mu ikipe ya Gasogi United nk'uko nabikubwiraga rero uyu nguyu yakuriye mu Isonga FC nyuma aza gukina mu ikipe ya Interforce hanyuma rero nyuma ya Interforce zakurikiza muri Olympique Star mu gihugu cy'u Burundi niko kuna kiba baratese cyane ibaze bugingo mu isonga nitwamumenye Interforce biranga ajya mu Burundi abari bajya gukandiraho araza muri Gasogi Gasogi amaze mu rero nyuma yo yavuye muri Gasogi yavuye muri Interforce Star urukumva muri Olympique Star ahitekeza muri Rwamagana City Monchere ava muri Rwamagana ahitaza kujya muri Gasogi asinyamo umwaka umwe n'igice amasezerano ye yagombaga kuzarangira mu kwezi kwa 9
haje kujyaje kugirana ibiganiro byabaje kuba bisa nkaho bikururana uyu numwe uyu ne mukinye Lyon Sport yasinyishije wa mbere ako ineyo gatatu ngiye ubu ndi kwemera mu Rwanda hanyuma nta kibazo wenda tuzagira tubiganiraho mu bindi biganiro gatatu ewe na Christian bwa ndi gatatu sizi gutera makufura nkuye abari kuri babiri bo ni ndakemana assistants nawe nazora abazifite nyinshi cyane n'uyu cyane kuvuga ngo we ari na fall mu kwataka yari fall cyane ari akaba na fall gutera imipira mitekano nagarukaga ku buryo kuri incident yabanje kuba inyumvikanaga na Kensi kuvuga ngo ameza asigaye hano amafaranga Kensi yagombaga guha Kensi baricaye rero hari miliyoni ebyiri amakuru mfite avuga ko yamuhaye miliyoni ebyiri kugira ngo amuhererize leta noneho Rayon Sports yatinze kumwanonsa kubera ko hari ibyo bagombaga kubanza gukemura we na Kensi bikemutse rero umusore yari yigereye Kensi aramusobanurira umusore aguzwe miliyoni umunani makuru mfite akuramo ebyiri aziha Kensi ugasigaye hembwa esheshatu bamuhaye 500 ayo sayo se azagiye hembwa 500 Wongo rero ni bugingo Hakim ariko rero mu kiganiro turi kumwe na muri sports turi kumwe na Giasana Gakombe 200 ngiye gura 200 rwose sano nimaze kwimenya ko nge ni kundira umwembe iyi ngi ikozwe mu mwembe iyi ngi ikozwe iyo ngiyo nyiri ikozwe mu mwembe iyi ikozwe muri pomme hanyuma rero muze Jeff ari mari mwiri ikozwe mu icunga ariko ari n'ubundi bwoko bwa kane babukozwe muri zino zo skwaresha cocktail ariko akaza n'indi inyeri iyongeramo inyeri ubu ni cocktail inyeri icunga umwembe ndetse na pomme ubwo ngo rero nuko bimeze ku mafaranga 200 rero uraza kubisanga ahantu hose hagiye yaba mu supermarché ntazagira mu rugo kano barabinze ku binyobwa turababara ariko kuri barabahinze turababara cyane twamaze twafashe umwanzuro nuko ngo rero bimeze muri ji asa n'ubagakombe wifuza kurangura wahamagara kuri 0782213444 tunari kumwe na Gorilla Games rero Gorilla Games aho ushobora kuba wabettinga ugiye kuri uciye kuri wa3 akadomo play Gorilla Games akadomo com ukagera rero ku buryo bwa bet builder ushobora kuba wafata umukino umwe wizeyemo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ukabishyira ku ipari yawe imwe ubona ukaza kurya agatubutse ariko kandi tunari kumwe tutufitemo na weekend jackpot aho ushobora kujya kuri wa3 akadomo play Gorilla Games akadomo com ukajya kuri GG jackpot ukasanga imikino 13 twaguteguriye ubundi imikino 13 twaguteguriye wowe nta kindi uhita ukora prediction zayo byazahura nuko rero iyo mikino 10 yarangiye byazahura neza nkuko wabikoze nawe ukaza gutabira miliyoni 10 yakizeho amafaranga 500 tugufitiye rero uburyo bwasangize ndetse n'uburyo bwanyemeza aho ushobora kubettinga na mugenzi wawe ku buryo bwanyemeza hanyuma nyemeza gato cyane kugira ngo tutekiruka nyemeza no kuvuga ngo ngiye na Serge dushora nafata amafaranga ashira kuri konti yanjye ya Gorilla Games nawe ugashira kuri Gorilla Games navuga ati vuga ngo wenda turugiye tuge ngo Uganda n'u Rwanda nje ngavuga ati Uganda iratsinda u Rwanda nje ngavuga ngo u Rwanda ruri butsinda Uganda yatsinda ugahita amafaranga kuri konti yawe Rwanda rwatsinda amafaranga ateye kuri konti ya Serge nuko ngo rero bimeze hanyuma reka tubane tunakurikira ubutumwa bwa Intracoffee dukurikira ubutumwa bwa Ingufu Gin Limited hano mfite no hometown je mfite iyo bita G&S hano mfite hometown kabisa mfite volte 40 iyi ngine ne gatatu sha papa nkuri hejuru broski hano rero barimo agakofi ako nango akaba karimo agakofi hano barimo rwose agakofi bundu kanaryoherwa cyane reka tudukurikira ubutumwa bwa Intracoffee ni urugane ikirungo gituruka mu ruganda Super Fresh ubundi dukurikire ubutumwa bw'Ingufu Gin Limited uruganda rw'Ingufu Gin Limited rukora ibinyobwa 10 byiza bisembuye rwose hanyuma tunakurikire Matera Rwanda Form niba bifuza kuryama neza ni ku ruganda Matera Rwanda Form hanyuma tunakurikira ubutumwa bwa Kigali Vision Sport ushobora kuri ibikoresho byiza bya sport ndetse n'imyambaro ya sport Super Flesh bakuzana ikirungo kitwa Intracoffee kivuye ku mugabane w'Uburayi ni kirungo umworoza avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nkamwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworoza abatangiye kubara amafaranga Intracoffee iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin
Castro Gin, Gin G&S, Club Whiskey, King Vodka, Medom, Arabian Gin, Urugani Ngufu Gin, ubunonoho rwabengera ikeri, izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye. Harimo New House na Hometown. Nutegura ibirori bitandukanye, ntuzabure iminsi inzoga. Dore ko ziboneka mu gihugu hose. Duhamagare kuri 0785 38 81 52 cyangwa kuri 0780 83 29 52. Ni byinshi biduha ibyishimo mu buzima, ariko nta kiruta umunezero wo kubona abuzukuru ukazabaraga ubuzima bwiza n'amagara mazima, kandi by'umwihariko ukabatuza guhitamo neza. Rwanda Farm irabashimira imyaka 40 tumaze tubaryamisha kuri matara z'umwimerere kandi ziramba. Mwarakoze kurambana natwe. Rwanda Farm, le paradis du matela. Rwanda Farm, matela nyarwanda. Kigali Vision Sport, wamukora siport. Kigali Vision Sport, kana Kigali Vision Sport, andiko neza na Kigali Vision Sport. Sport, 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 yo. Ibyuma by'ama dream n'ama jersey y'ama chief, koti y'ama guard, ama baro n'ibikombe. Buri gikoresho cyose ushaka cya siporo dusange ku Muhima, byose turakwambika. Urenze ku iposta cyangwa uduhamagare kuri 0788 55 74 54 cyangwa kuri 0788 49 81 21. Na Kigali Vision Sport, ambara neza, siporo n'ubuzima, iwacu muri Sanga. Ifuza ibikoresho byiza bigezweho bya siporo, imyambaro myiza igezweho ya siporo, ama equipe ya Arsenal, za Manchester City, za Liverpool, kuchatse numero cyawo Chelsea ifite akaje kugira ngo abantu badukurikiye bamenye ko twebwe tuba turi updated. Imyenda bazakinisha uvuga ngo next season ni imyenda bazakinisha ama equipe yo hanze turafite yagane ya Sport mayi bano mu minsi iri na jersey ya Sport izakinisha APR, Kiyovu Sport, Mukura, buri equipe yose ikimupira nayo murayibona mu minsi y'ibona gose. Hanyuma rero uwo ngo nimba ushaka rero kubagana uragera ni mwe to by the way ni mwe to ibikoresho byose bya sport rwose imyambaro ya sport byose nonabona na zino table z'abakoci bakora amatatiki na izi nazo zirahari amatablo rwose ubona ko ebana ibintu byose. Hanyuma uri kubona ko indangira imiragabanuka ratajya ngo hari indi mpamvu ngo karagapine meze bite meze neza rwose barambwiye ati reka manze niteka no gatwa mwa mu mezi atatu baza kubona ibintu one pack irabivuyemo six pack irabona se atagiye guhibyatanye guhinduka ndabaga ati kandi bangana Kigali Vision Sport oya hamaze koza ebyiri zimaze kuba ebyiri asigaye zindege. Si hanyuma rero makuru yacu y'imikino gato yerekeze mu ikipe ya Gorilla FC yamaze gutandukana n'umukinnyi wabo Twizerimana Onesme wari umaze amezi atandatu mu ikipe ya Gorilla FC. Ya ni Twizerimana Onesme wari waravuye muri ikipe ya polisi kutumvikana n'ubuyobozi bwa polisi ni ukuvuga ngo hari ibyo yashinjwaga cyangwa se hari ibyo atawuzaga cyane cyane na Mashami ari we koca wiwe aza kuba rero ajya muri Gorilla amezi atandatu ararangiye atandukanye ntabwo ari buri ekipe uyu ntabwo yaye Onesme n'umwe mu bataka beza uruka ko yari afite ibitego byinshi mwiza cyane ariko nyine si mwiza ariko ari mu bataka b'abanyarwanda uteye mataka utabura ekipe izino ziba muri jari ya seke iyo hagati atagi amakipe adatera pressure izi zamukuru azikinira za Rwamagana za Etoile de l'Est za Sunrise za Musanze n'undi yavuyemo Sunrise ntabwo yakinira hanyuma rero uyu nguyu Twizerimana Onesme yaciye mu makipe agiye atandukanye yaciye mu kipe ya Heroes no yakuriyemo ava muri Heroes yerekeza mu kipe ya AS Kigali ava muri AS Kigali yerekeza mu kipe ya Musanze ava muri Musanze yerekeza muri Mukura Victory Sport ava muri Mukura Victory Sport yerekeza mu kipe ya Police FC yarari mu kipe ya yaciye no muri APR. Yes yavuye muri AS Kigali tujya muri APR ava muri APR ajya muri Mukura ava muri Mukura ajya muri Musanze ava muri Musanze muri polisi ava muri polisi ajya muri Gorilla FC nayo rero imaze kumubwira ko
itagishoboye gukorana nawe cyangwa se yagukomezanyije nawe tagikomezanyije nawe ubwo rero numukinyi twizera Imana Nezme wamaze gutandukana n'ikipe ya Gorilla AFC hanyuma rero kuri uyu wa gatatu nibwo hagomba kuza kuba umukino wa ikipe y'abana bategarugori aho ikipe y'igihugu ya Uganda batumye akamako ya 3 ndetse nawe mu Rwanda babaherere ara ku Iremera no bacumbitse baraza kuba rero bakina n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda batumye akamako ya 3 bashaka itike guhatana kuzakina imikino ya Olympic yose n'amavubi ubwo n'amavubi y'abana bategarugori y'abagore kwinjira n'ubu amavubi y'abagore se babyita ngo amavubi y'abagore babyita amavubi y'abagore ahubwo se amagabo yitwa gutyo ngikuvuga nyine ari ukuntu ushobora kuvuga ngo imbwa n'imbwa akazi namvira cyangwa se wavuga ngo ivubi se wavuga ngo ikimasa ukavuga ivubi ry'ingore ivubi ry'ingore rero narakubwiye ariko kinyarwanda n'amate amonyo fofose ayimara striker ukane n'abanisi ziranje uyu mikino amubonye umuntu wa mukobwa viguri hanyuma rero muri uyu mukino rero ikipe bazabarakina uno munsi ndetse umukino wo kwishyura uyu mukino ugufatwa n'ikipe y'igihugu ya Uganda yawakiriye hanyuma rero Crested Cranes ku itariki 16 azari ku cyumweru 9 izakirwa n'ikipe y'igihugu yacu y'u Rwanda n'umundi n'imwapere hanyuma ari ikipe izakomeza muri izi kipe izakina n'ikipe y'igihugu ya Cameroon mu mikino gushaka itike yo gukina imikino ya Olympic hanyuma kapiteni w'ikipe y'igihugu y'u Rwanda mu bagore Sifa Gloria ndetse na coach nyina w'umuntu Grace hari icyo batangaje kuri uno mukino wari uzo gukina mu kanya ku isaha y'isaha 10 reka tubakurikire twe turagaruka mu kanya ane cyambere nuko twebwe nk'abakinnyi turashima irushanwa ryagarutse nyuma y'igihe kirekire kandi nako nandi mahirwe kuri twebwe kurekana ko abakobwa duhari rero urebye iminsi tumaze hano iminsi tumaze twitoza byose byari biteguye ku munsi w'ejo turashima ko nubundi match turi hanze ariko turi wacu ikingenzi twiteguye nuko tujye gukinira imbere y'abanyarwanda twebwe nk'abakinnyi turiteguye gukina kandi dushaka n'intsinzi rero turasaba abanyarwanda n'abandi bose kuza kudushyigikira kuko twebwe abakinnyi hari imbaraga zacu zigarukira nanone hakaza neza abafana nicyo twasaba nk'uko bivuze koko ntagara ubwambe tujya gukina nabo ngira ngo duherukira gukina nabo baradutsinze ariko byo nibyarangiye ubu turi kureba kujya ku munsi w'ejo buri wese rero aba kote technique amantari ariteguye gutanga ibyo afite byose kuko twize na byinshi yababo badutsinze twabizeho kandi nako dufitemo abandi bakinyi dufitemo izindi mbaraga nshyashya twizeye ko tuzashyira hamwe kugira ngo tubashe kwikana intsinzi nazo n'izindi mbaraga kuba turi kumwe na coach Grace kuko ngira ngo naho duruka kwitwara neza mu marushanwa niwe twari turi kumwe yaba muri competition twaherukagamo Demirces twari turi kumwe nawe rero ni ibintu by'agaciro kuri twebwe amenyereye umupira w'abagore ngira ngo ni na byiza cyane kuko 90% y'abakinnyi turi hano twese twanyuze mu biganza bye rero nawe subwa mbere abonye abagande ngira ngo arabazi neza kandi nanone kuba turi kumwe nawe nazo nindi motivation kuko ari mu batoza ngira ngo bakomeye bari mu kino gihugu mu bagore so rero n'izindi mbaraga twazongeraho n'izacu ubwo ngubwo bizadufasha kugira ngo dutsinde abanyarwanda ejo bitegure gusohokana hano byishimo cyane rwose ariko bose turabasaba ko bazaza kugira ngo tubashe kwishimana nabo ku munsi w'ejo urakoze cyane twinjiye muri camp kuri 28 z'ukwa gatandatu ni igihe navuga gihagije ku ikipe yacu kugira ngo tubashe kwitegura neza icyo gihe rero twabonye twakitwayemo neza twagerageje kwitegura uko bishoboka kose kubera ko harimo n'ikibazo abana bari bamaze hafi amezi abiri barangije shampiyona icyo ni ikibazo cya mbere cyari gikomeye twagombaga guhangana nacyo byaranagaragaye mu myitozo ya mbere k'abana bari kuri niveau kuri performance bari hasi ariko avec lota twagerageje kugira ngo tuzamure performance yabo biradukundira bigeze kuri uyu munsi wa none ikizere cyangwa se umusaruro nabashakagamo barawufite bameze neza abana bose bameze neza sinavuga ko hari ufite ikibazo gishobora gutuma adakina ubu abo nifuza gukinisha bose nibazaho kugeza uyu munsi bameze neza icyo kibazo ntago cyoroshye kugisubiza kuko ibyo bafite ni byinshi bafite ubundi football igizwe n'ibintu bigiye bitandukanye ubwo ndabivugaho byose ngendeye ku bakobwa banjye reka mpere kuri condition physique baruzuye
myuka barayujuje nta kibazo bafite ku byerekeranye na condition physique iyo tugiye kuri technique technique yo ni ibintu byo iyo baje banayifite cyo twameriyoye cyane ni physique na tactique d'une façon tactique défensivement turi beza cyane attaque naho turi beza ariko cyane cyane tu defensivement turi beza cyane nizeye rero yuko nkurikije uko bahagaze bano bakobwa banje ntago twiteguye kugira igitego twankesa twinjizwa ahubwo twiteguye kugira ngo twatake dutsinde ibitego turi hanze nubwo turi mu kibuga cyacu ariho tuzakinira ariko tuzaba turi muri position yo kwakirwa n'abagande rero mu byo tugomba gutekereza cyane ni ukudagira igitego twinjizwa ahubwo tugashaka igitego cyo hanze so navuga rero ngo abakobwa banjye bameze neza ku mpande zose iminsi icumi njye numva ihagije ariko nkaba nasaba yuko ubutaha twa hajya habaho kugira ngo izi competition zize na champion ikirimo cyangwa se ari bwo ikirangira kugira ngo hatabamo kiriya gihe abana bamara badakora bagahita baza muri competition reka mbonere icyo yifuza ni kugira ngo imikino izagiza ariko abana bakiri muri competition cyangwa se irarangira kugira ngo abana bajye babona uburyo bakomeza gufatira bakomeze gufatiraho kugira ngo bibarinde kuba bajya muri disorder cyangwa se bibarinde kuba ba fulmiat zatakara cyangwa se no gukora imyitozo ukabona nk'umukobwa nakora imyitozo n'abagabo cyane urumva we nyina w'umuntu grace yashakaga ko byibuza bakomeza baga champion azagirangira imikino bari bwiza ariko ntago nge ndumva kafuta irenganya kubera ko champion yacu yarihuse kandi ikindi ni namatariki abazwi nyine barashizwe ku murongo ntago vuga ngo mudune ngo gukora ko mu champion yacu yarangiye mukora ko oya ni ibintu nyine kaf barasetinze ni bigendera yes ni ibintu kaf yarasetinze rero muri kino kigano ngo tuba turi kubabwira amakuru y'imikino gusa tutari barangire ibyiza bishobora kuza kubafasha mu buzima bwabo cyangwa se ibizaborohereza cyane cyane ku bantu bafite imiryango rero ubwo waba uri inkumi umusore cyangwa se uri umumama ushobora kuba utekereza ushobora kuzakora minerivare iyo umwana bikugutera ubwo kuba washaka cyangwa se wanabyara umwana byose bishobora kuba byagutera ubwo bwoba ariko nta kibazo rwose ubu ngubu impungenge zashize hamwe na Prime Insurance aho ushobora ukanda akanyenyeri ijana na 77 urwego ukajya ahari kuri kane ukavuga ati ugakanda kuri ugahitamo kuri kane handitse ngo umurage w'amashuri ubundi rero umurage w'amashuri ugahita utangira kubitsa amafaranga 200 ibyo ngibyo bizagufasha iki bizagufasha kugenda wizigamira kugira ngo ujye minerivari y'umwana izaba nishyire kugiye mu gihe azagiye gutangira kwiga nta kindi rero bigufasha n'icyo ngicyo no kugira ngo ugende wizigamira kugira ngo ubwishingizi bw'amashuri cyangwa se minerivari y'umwana wawe izabonekere ku gihe ikindi kandi nuko amafaranga ugenda uyashyiraho niko ugenda uyabona ndetse nuko ugenda uyibona kuri akaunti yawe ndetse nuko agenda avaho ugenda uyibona kuri telefone yawe hanyuma ugenda uyakora nabwo ugenda uyibona hanyuma rero urahamagara kuri 13 20 niba rero waratsinze ibitego byinshi ukaba waratsinze ibitego byinshi sorry ariko mu bitego watsinze kaba rwose nta n'igihumbi bigeze ubona byibuza nk'umufana ngo guhiryo gihumbi ubu rero muyitwa mu nzozi roto bamaze gushyira amafaranga menshi muri gahunda yitwa igitego roto ibitego byose watsinze ukaba nta kintu byakumara ariko iki ni cyo gihe cyo gutsinda igitego urukumva wowe ukibona amafaranga muri gahunda yitwa igitego roto urabigenza gute rero uragura itike yawe ku mafaranga 300 gusa ubundi ukanda akanyenyeri 240 urwego numero ukanda akanyenyeri 240 urwego cyangwa se ujye ku www.inzoziroto.rw cyangwa ugane ku mu agenti wa inzozi roto ubundi umara ku majenti w'inzozi roto wowe uraba uje mu banyamerwa ushobora kuba batsindira miliyoni akayabo ka miliyoni hamwe na gahunda y'igitego roto twebwe tuba twagukize igorora muri gahunda y'inzozi roto ubwo ngo ni gahunda y'inzozi roto ariko ikindi ubwo ngo ni uguhitamo igitego roto ku mafaranga 300 gusa ubundi ukirira agatubutse mu nzozi roto rero gahunda ni tsinda dutsinde hanyuma rero twihuse cyane katwerekeze mu ishyirahamwe ry'umukino w'amagare mu Rwanda Ferwasi aho ryatangiye rero shampiyona y'abakiri bato mu Rwanda akaba ari shampiyona izagitwa Rwanda Youth Cycling Cup ni Rwanda Youth Racing Cup ni irushanwa rero navuga ko rizagera ikinwa n'abana bari munsi y'imyaka 12 ari hagati y'imyaka 12 n'imyaka 18 urikumva iri ngira akaba ari irushanwa riri mu byiciro bitatu
ubwo harimo Minime yego rukumva akazamo Kade abakiri bato nyine Kade abakiri bato nyine Kade rukumva akazamo ndetse na junior abajunior ingimbi ariko rero isiganwa rya mbere rikaba rizabera mu karere ka Bugesera ku itariki 16 Nyakanga urukumva hakaba rihateganywa isiganwa rimwe buri kwezi ni isiganwa rizagira bari rimwe buri kwezi urukumva byibuze akaba amasiganwa azajya bari 15 mu mwaka kwiyandikisha rero n'ubuntu kuri bose amasiganwa azajya buri kwezi nuko niba ndabikubwira ariko kandi n'icyiciro cy'ingimbi n'abangavu cyabaga muri Rwanda Cycling Cup rukumva kizakomeza n'ukugira ngo babongerere amasiganwa amasiganwa rero ntazabera mu karere ka Bugesera kwera ko arimo arateganya ko azanagera mu zindi ntara cyane mu tundi turere harimo akarere ka Rwamagana harimo Musanze harimo Rubavu ndetse na Nyamirambo rukumva ukuntu rero iri siganwa rimeze kwa gatandatu kumva kanze ndi kurebera ikintu rimeze mbere yuko president w'ishyirahamwe ry'umukino w'amagare mu Rwanda Murenzi Abdara abitugezaho ku munsi weje yagiye abibwira abitubwira ko nako tugomba kubibwira tangazamakuru rwose nako abadukurikiye tukabwira tuti rero gahunda zimeze gutya gahunda ukuntu zimeze ni gutya na gutya ndashaka kukubwira uko gahunda rero imeze nyahona muze Jeff yabashyiriraho abantu bakanayireba nyibabwira rero ko banayireba buryo rero gahunda imeze ni bibikurikira kuwa gatandatu kuva ku isaha y'isambiri kujya ku isaha y'isatatu baziyandikisha abacekinga amagare bagira byinshi byo bitandukanye urukumva hanyuma ku isaha y'isatatu n'iminota 15 kugera ku isaha y'isatatu n'iminota 40 urukumva abahungu baba minime kongeraho cadette cyangwa se ubwo bakobwa bakiri batoya bazagenda ibirometero 20 bazagenda iminota 25 mu gihe kuva ku isaha y'isaha 4 kujya ku isaha y'isaha 45 hazakora bakade ubwo nabari je minime minungo ngo 12 kugera kuri 10 kugera kuri 14 minime ubwo 10 abakade rero abakade bazahita bakorana naba junior bagore urukumva deringa ibyo birimo biragaragara urukumva hanyuma bazakora iminota 45 isaha izakorwa nabari munsi imyaka 19 ndetse nabagabo baba junior bo ari mu cyaka 19 abari mu cyaka 19 ndetse naba junior bazakorisa iminota 66 rero kino gikorwa ubwo ngo abaminime ni kuva munsi nani bano bavanga abaminime no kuva ni munsi imyaka 15 kadena kadete ni 17 kumanura rukumva mu gihe junior arabavutse mu mwaka 2006 ndetse mu mwaka 2006 bwo ni munsi ni imyaka 19 uri ejo imyaka 19 ntago yemerewe kuza rwose muri irushanwa kindi kandi nuko muri irushanwa abaterongo bahise babona deja kandi irushanwa rigiye kuba ku nshuro ya mbere yego abaterongo bahise babona barimo Gasment barimo Ayendom Bank ndumva arango bamaze kubona ariko urumva ko twebwe ejo president wa Ferwasi Murenzi Abdara yatubwiye ko n'undi ndaterongo nabo bazagenda baza gake gake kandi irushanwa ni irushanwa rizahora n'agarushanwa rigiye kuba ngo rizongere kuba biteganyijwe ko rero ibigo by'amashuri cyangwa se aho abantu banashobora kuzajya babari ni kwa Gasore Serge Foundation kumva hanyuma hakaza hariya mu karere ka Rubavu hakaza Saint Alois Rwamagana ndetse bakerekeza no mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye muri groupe scolaire Dobutare Murenzi Abdallah president wa Ferwasi hari icyo yatangaje kuri ino mikino reka nawe tumukurikire ubundi tugaruke mu katuye tuganira ku makuru y'imikino agiye atandukanye mu buryo bwo kugerageza kugira ngo turebe uburyo twakinoza mu kugitangira rero twatangiranye n'amasiganwa hanini yabaga ku bakade n'abajuniyoro aho twadutangira bwa mbere twatangiriye muri Kivu Betres yabereye Rubavu dukurikiza Rest Remember yabereye hano mu mujyi wa Kigali dukurikiza nanone isiganwa ryabereye mu karere ka Bugesera muri Gasore Foundation ground cyangwa iriya circuit yaho byaje yo kutwereka yuko bishoboka yuko dushobora gufata abana kuva ku bajinioro abakade n'abaminime cyangwa abari munsi y'imyaka 15 tukabategurira amasiganwa yabo yihariye ubwo twatangiye gushaka abafatanyabikorwa kugera kuri uyu munota dufite abafatanyabikorwa bane
barimo Gasmet, akabamo I&M, akabamo Gasore Serge Foundation, akabamo na Israel Premier Tech, ariko bagenda biyongera. Ibi rero turifuza yuko tubikora mu buryo butandukanye n'amasiganwa y'abakuru, tukagira karandiriye cyangwa ingengabihe yihariye y'abana. Ejo bundi ku cyumweru ku itariki 16 z'ukwa karindwi nibwo tuzatangira noneho mu buryo buri officiel cyangwa official isiganwa rya navuga rya mbere riteguwe muri iyi ngengabihe cyangwa muri karandiriye ya Rwanda Youth Race Cup. Aha rero uduhereye kuri iri siganwa, abakinnyi bazajya cyangwa abana bazajya bahabwa amanota buri siganwa bakoze kugira ngo dukurikirane iterambere ryabo. Nitumara kuba nyuma y'amasiganwa tubakurikirane mu maklabu yabo ndetse n'aho bagiye baturuka kugeza kuri indi siganwa, kugira ngo tugende tureba uburyo umwana atera imbere yava ku rwego ajya ku rundi. Ni gahunda rero y'umwaka wose, ariko ni gahunda izakomeza n'ibindi bihe nk'uko dufite Tour du Rwanda imaze kugera muri edition ziregera ku 15, Rwanda Cycling Cup imaze kumenyerwa hirya no hino mu gihugu. Iri siganwa naryo turifuza yuko rijya muri programu y'umukino w'amagare na sport muri rusange mu gihugu cyacu. Yes, ngira ngo rero murabyumva neza iby'igare, ngira ngo ni ibintu bifite akamaro kuko ubundi rega ibanga rwose ryo mu mikino yacu mu Rwanda rero yose. Nimba ushaka kugira ngo ibintu byawe bigende neza, hera hasi. Tegura mbere hasi mu mizi. Kuko ubu ngubu harimo minime, harimo kade, harimo na junior. Sabo ngabo se cyane. Nkungu ngwena nk'urugero muri football, uramutse ufite equipe cyangwa se muri Ferwasi. Buri equipe yose kayi ifite minime, ifite kade na junior. Byabafasha cyane. Uretse no kuba bavanwe na Ferwasi yabirimo irabagora, ariko nubwo bazabona ko bari babikeneye. Rego zarebe ni ibihugu biba byaradusize mu mikino igiye itandukanye. Bafite ama junior, bafite kade, bafite minime, pipi na sisi. Byose bita sisi. Hasi kugera hejuru. Kuba rero prise kugutegura ni kugenda ubona umusaruro. Ariko urashaka gufata umuntu ageze mu myaka 23-22 ngo ngire ngo nunyonge igare. Ntabwo bishoboka. Hari abandi bahereye ku myaka 5 kuzamura. Yes, hanyuma rero muri ikino kiganiro mbabwira yuko turi kumwe na gahunda ya Gira TV mu Nyarwanda, aho rero ngo ushaka kubakana akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 urwego kumva. Akanyenyeri rimwe kumva. Gira TV mu Nyarwanda rero gahunda ni Gira TV iwawe hamwe na promosiyo iha abitabiriye rero amahirwe yo gutsindira Smart TV igezweho kuri buri cyumweru hano kuri BTN TV mu Rwanda. BTN TV Rwanda rero niho iyo Smart TV bayigutabaye guhera ku cyumweru mu kiganiro bivugwa mu cyumweru. Hanyuma rero niba ukurikiye iki kiganiro nawe waba mu banyamahirwe ukoresheje code yoroshye ari akanyenyeri 182 akanyenyeri 4 akanyenyeri 42 kandi numva uno munsi natangiye kwivuga nasi munsi ko nshobora kuza kubeshya abantu none ndakababwiza ukuri ukuntu ibintu bimeze. Ni akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri ugashyiraho kode ngiye kukubwira ariyo 40 456 97 ugashyiraho akanyenyeri ugashyira amafaranga 500 ugashyiraho urwego. Uko wiyandikisha kenshi cyangwa se uko wandika kenshi niko amahirwe yawe yo gutsinda Smart TV yiyongera cyane. akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 456 97 akanyenyeri 500 urwego. Urikumva? Yego. Nakubwiye ngo uko wandika kenshi niko amahirwe yawe yo gutsinda Smart TV yiyongera. Kandi tukwibutse ko wanagera kuri showroom yacu iri ku Muhima aho BTN TV ikorera. Bivuga ngo ni abaturanyi bacu aho dukorera hano rwose hano dukorera. Ukumva nawe rero ukaba wanahaha digital ndetse na Smart TV ku giciro gishimishije cyane. Ku giciro gize gute gishimishije, dore ko ushobora no guhabwa uburyo bwo kwishyura mu byiciro. Bivuga ngo make uzana make ejo gusa. Umunsi wese niko twavugaga ushobora gutanga 18 18 18 18 kabona TV
Kagura TV byose ntaga ari ibintu rwose bya gukanga rero nimba ushobora kuba twandikira no kuri numero ya WhatsApp rezo 0855595 cyangwa se ukaduhamagara kuri 0971 5514 41 cyangwa se kuri 0788 6764 aho ngaho rero ni muri ahupa ubundi gahunda ni Gira TV munyarwanda rwose ibintu bikagendekera neza cyane ukuntu bimeze hano muri kino kiganiro ukuntu bimeze ndashaka guhita nkujyana urukumva nkakubwira ibya Star Times byari byo kumva amara kugira ibya Star Times nkakubwira ibya Nobilis Jean nubwo cy'amateka ndetse na Sentinelo barira rwose mu karumu na mu karere ka Bugesera urukumva ubundi nabara kugukura muri Sentinelo nkahita nkujyana muri Matera Dodoma nkanakujyana muri Mokash twe tukagaruka mu kanya Star Times yitwa Nobilis Jean Matera Dodoma ndetse na Mokash Mokash Star Times rero kuno bimeze nuko ushobora kuba wagura urukumva Star Times igwa bonoma shogaragaro NBA match za NBA shogaragaro championo mu Rwanda shogaragaro amafilme y'abana ndetse n'abantu bakuru cyane shoko yagaragaraho championa zo kumugana no burayi na Bundesliga urukumva hanyuma rero iyo ngo ni Star Times wogenda bigura Star Times ubundi ibintu bigende neza cyane ikindi kandi urukumva nuko gahunda ya gahunda ya mazo kubwira Star Times kuntu bimeze yo ni Star Times twatuma utajima turababwira ubushaka twabwira ku kinyobwa rero ikinyobwa Nobilis Nobilis nyine urahera urahita ujyariya uzahanirereye Nobilis babwire nge ukarumuna rwose ni mukarumuna rwose ni muri Bugesera hari no mukare ka Bugesera akutaragera mu mujinya madene kare kutaragera za nyamata hari rero asanga ikinyobwa kitwa Nobilis gisembuye rwose cyiza hanyuma asanga nitwa Sentinelo Matera Dodoma rero nushaka kuryama ukaruka ndetse ukamera neza turi imfura kandi ni Matera Dodoma cyane hanyuma ikindi nuko ushobora kujya kuba wajya muri Mokash kugira ngo tuzagira ibibazo urukumva ngo uvuge ngo ngize ibibazo by'amafaranga kandi Mokash yakuguriza wowe icyo ukora ni iki ukubitsa kuri Mokash ukazana bikoza kuri Mokash cyane kandi plus kuko ubitsa amafaranga menshi kuri Mokash kuguzwa agenda bamenshi kandi iyo wishyura neza ni nako bagenda bakuzamura ku mafaranga nako bagenda kuzamura ku mafaranga suko nko ibintu bimeze cyane hanyuma rero ikipe y'igihugu y'umukino wa basketball mu ngimbi ndetse n'abangavu batengeye imyaka 16 berekeje muri Tunisia aho bitabiriye imikino y'igikombe cy'Afrika FIBA U16 African Championship 2023 urukumva akaba ari imikino izaba kuva ku itariki ya 13 ku itariki ya 23 Nyakanga abangaba n'abakinnyi bagiye baba mu bangavu ndetse n'abakinnyi b'ingimbi nabo hari abagiye ubwo ngo rero nuko nko bimeze ni ikipe imikino izatangira ku itariki 13 ndetse n'itariki 23 Nyakanga ubwo ni ku munsi w'ejo hanyuma rero muri iki gitondo ikipe ya basketball muri Afrochan yo yamaze gukora imyitozo rero yakoze imyitozo yitegura umukino ibuze gukina isaha y'isaha 10 n'igice rero ikina n'ikipe y'igihugu ya Mozambique mu mikino ya 1/4 kugira ngo baze kureba itsinda itibonetse cyo kujya muri 1/4 itsinda itibonetse cyo kujya muri 1/4 kirangiza bere rero muri mu gihugu cya Angola mu gihugu wa Rwanda mu gihugu mu rwa mukuru wa Angola ubwo ngo n'ukore bimeze imikino mu kino za kuba gukanya ku isaha y'isaha 10 n'igice twebwe nta kintu dukora mu kubatera imbaraga tureba mu mukino ariko kandi turabifuriza yuko byagenda neza gusa kajya muri 1/4 ubundi bagatsinda hanyuma goraza gukina ikipe y'igihugu ya Mozambique ikipe rero ya Simba Sport Club yamaze kwerekeza mu gihugu cya Turukiya Istanbul kugenda kwitegurayo imikino ya shampiyona cyangwa se umwaka w'imikino wa 2023 2024 harimo Toto Energy Cup Champions League harimo shampiyona yabo akazamo Azam Federation Cup iyo ni ibintu byose rero bagiye bitegura reka dushimire umuntu wese afashe umwanya akaba natwe mu kiganiro Sport Zone mwakoze cyane rwose muri abantu babagabo kandi muri aho gushimirwa hanyuma mukomeze kuri Rwanda Gonda BTN TV kugenda bategurira Christelle kumushimira wakoze cyane Serge reka dushimire na Muzee Jeff ndetse na Trezor bari kuganga bw'ibyuma twe tuzasubira ku munsi w'ejo mukomeze kugira amahoro y'Imana.